Ubwo nibwo butumwa mupenzi yagusigiye. Ubimenye ko gukunda kandi yansabye kuguma kuko itaho no kukuba hafi. Hagataho rero reka naragusaba imbabazi burije. Kandi umbabarire n'ukuri. Urabizi dusigaye turi inshuti turumvikana ubu undeba mbone yo kugusaba imbabazi. Buriya najyaga nza kwitaho kwa muganga ngusura nkuje muri rangu amafaranga. Buriya ni mupenzi wabaga yakuntumyeho. What? Tro Mupenzi niwe wabaga wakubonyeho. Ibyo bintu urabiko. Turi ku muhanda tu. Wihangane turi ku muhanda hatagera n'abantu baza kutubona winari rihangane. Gusa menye ko mupenzi agukunda nabira byose niwe wantumaga kujya mu nzu murebe cyangwa mubwire ukuntu umeze. Kwirengagiza. Gusa nyine umenye ko agukunda. None se ro. Mumuka mukera avuga ngo usite kuri. Nzakube hafi kandi ngo nzirikane ka gukunda. Ro kuki ibi bintu wabikoze? Kuki umupenzi yagiye akuntumaho ntumbwire? Uzi ko ngiye na mupenzi twari twarashwanye. Nese nkubwira iki kingenzi suko we ubutumwa abantu mwe mbusohoza? Nese kuzi ko narashwanye nayo kuki waza gukazahoza umutumwa? Ari mama mutoreka mahane. Dufite ikindi kibazo tutarakemura buretse ayo mahane yawe. Bitondi. Kandi ngiye twumvikanye ko utazongera kujumbwira nabi. Nibyo nakoze nakugiriraga neza. Agomba ngambire kukubwira nabi ariko nawe nshinye umukangambanira. Nasubwa nakugambaniye gutari ibintu byiza. Icya mbere mupenzi ni bosi wanjye cyambwiye ngomba kugikora. Icya kabiri nge nawe turi inshuti. Ikirenzeho ni umukunzi wawe aragukunda. None subwa yakunuma none nzi ko nibyo ari kumbwira ari byiza nkanga kubikora. Ubusurumva naba ndi inshuti nyabake. Okay. Mupenzi aragukunda. Ubu ngubu nawe. Ukomeza kumubwira nazongera kumubona. Oya humura hariya muri Kenya ari kubaza muvura zakira zagaruka. None se hariya zitabwaho nande se wamushikiwe marajyanye. Ewe ya, mushikiwe nago bajyanye ahubwo. Ese uzi ko yageraga nyina wabaga mu Faransa? Yajyaga bimbwira nkagira ngo ni ibintu byo kunyiyemeraho. Kwiyemeraho bari abantu bafite famiye imeze neza. Noneho rero uriya mama wiwe yakubwira kuba mu Faransa. Ubu yaraje ari muri Kenya. Kandi uribuka ko afite n'umuvandimwe ufite ivuriro ngo rikomeye cyane muri Kenya. Buriya muri umunawe bakurikirana. Afite ivuriro muri Kenya. Ni nayo mpamvu rero bahise bafata umwanzuro wo kumujyana kumuvuriza muri Kenya kugira ngo mama we abe muri hafi n'umuvandimwe. Basere kamyizera ngo mama wahari. Urumva reko ari amahira azakira. Azamuba hafi. Azakira kandi humura turi kumwe mama muto. Ariko hari ikibazo utambajije. Ugiye kujya he? Reka kwihagararaho mama muto. Reka kwihagararaho ugiye kujya he? Ahubwo sinacyo gushubije. Ndakubwiye ngo. Ro. Habe nditoboye fite. Amafaranga nari mfite kuri konti singe ntawe uhisha uwahisha. Amafaranga nari mfite kuri konti. Aya nyuma nari mfite nayishyuriye Simbi. Yose ni mupenzi wari wayampaye. Ntago mbizi ariko Imana niyo nkuru. Bajya bavuga ngo irebere imbwa ntihumbya ubwo nindebera ntago iri buhumbye. Nyine nuko Peter nawe yatubereye undi wari kubuza ukagumye mu rugo. Ariko rero nk'umugabo nawe yabyanze ntacyo narenzaho. Cyakora ku mafaranga mupenzi yari yarampaye cyagiye najyaga nkoresha nza kukwitaho. Hari makeya nari nsigaranye. Sinzi niba hari ikintu nari bugufashe du. Ro, wayaheraho nyine wifashisha. Niyo nari nsigaranye ko mupenzi yampaye cyagiye nafata nakoresha. Sharo uri inyangamugayo we. Nuko none se nabigira nte ko turi inshuti. Ro, umwe amafaranga 15 ntarenze. Rwose mama muto yafate byibuze hari ikintu nari bugufashe. None se nkumarira iki? Na amafaranga mupenzi yari yaragwaye gukomeza ungemurira. Yego. Mana yanjye. Byibuze yafata umwe n'amata ugire gute. Amata sa mata ndashaka urabona yarenga umwogo. Ubwo se ubwo hano ntihavamo agashampo
ariko se nebe mbishyuza inzu icyumba na salon nkayibishyuza 40 hano haravamo inzu haravamo ihenzo ko inzu aho ngo yavamo nutwo kuba wifashisha wenda n'ukenera gutega moto cyangwa nagakarita kugira ngo uvugishe n'umuntu no ave narira kuri uyu muhanda ikarumerika hano ni ku muhanda urabona ngaragara kumwarize oya ihanagura neza nta kibazo kandi ma moto turi kumwe muri ibi bibazo rwose urabona narize akaba mutari no gihinduka agahinda kakwishawariza ariko utangiye kwitumunyamunya ngo biragaragara ko narize nawe uri guseka ndi mbese ndase base soro mama amafaranga ni wakwiburira ma mutari rwose ngagendure bisimba ubwo tubavugana kandi uje umubwira ikintu bimeze ndakubwira kuri telefone reka nsimbuke simbuka akurabona ntaraburisha oya bamuri kandi n'ukuri imana igufasha imana ibyoroshye ibibazo byose tubone bikimutse mu mahoro sha ubwo mbonya yangaya imana impaye amafaranga 15,000 ndabizi imana yatubuye utuvuta dukeya tw'umupfakazi wari ufite akayiko k'amavuta agakiza afite utuntu tw'amadeni urambaza ufite iki mu nzu aravuga ngo mfite akayiko kamwe k'amavuta arakazana mu kwizera aratubura ibigega biruzura aragurisha abasha kwishyura amadeni nanjye aya mafaranga imana nsenga ibihumbi 15,000 nzi ko yabigira 15,000,000 nzi neza ko imana y'ibitangaza aya mafaranga umpaye iyo kuri bitangaza atubukire muri uyu mufuka nke muri ibibazo byose mfite imana ndabizi ibibazo kuri uhirwe pe musabira ishuga ku mana uhirwe kandi nzi ko na papa mutona azabyumva rega azabyumva abantu bo muri karitsiye nabo baba barebuzwa karakagurisa barakagurisa ubwo baba bashaka kunkwena barareba ukuntu bahindukira bareba ukuntu bankwena urahumura bihurire igihe muri gahunda zawe mamuto kandi uza kwibuka kujya umbwira uko bimeze yego sha ndakubwira mama yanga ha ndirirende uko barasha ngera ngomaho aya ndimo ndanywa amazi ntago ndi Muzugutu rero. Uyu mugabo uramuzi wowe. Yitwa Mudugutu. Si. Tanje umuntu wumiwe ni ukuri kw'Imana. Shari, uyu Mudugutu uramuzi. Bisero, ni wowe uwo. Reba ibintu uri kumwe imbere yawe, wabibonye. Harimo konyange, harimo mitsingi, harimo ibintu murimo kunywa n'ibiki. Aka ni akabantu uba wagabo. Mudugutu uramuzi. Musonyesha. Usome akira soba papa moshe ntarago bya sana nkwereke sana hano agirayo kandi n'ubundi nayibwiye mama gata bajye navuze nabo baba bakeneye kunywa abakurambere niko duha abakurambere sha kandi yarakumbwiye reka n'ubundi ndaroga yarakumbwiye ngo ndaroga yesu ibintu urimo n'ibiki umva mundu nje naguhamagaye kugira ngo ngushimire ko waracumbikishe sibyo ushimire uyu rero umuntu w'umugabo uyu uyu ni umuntu w'umugabo w'umugabo bise ngonde tara kano numvishije shuri nabyo aruzi shuri papa simbi Sheri, yo yarashe. Acha soma sha. Tuzabimbwa nawe. Kaya. Ako na uranwe nki pass. Ranyuri. Oyi bise. Ngurindi. Seru. Mama gare pita kari mu muhanda zana amafaranga ngurindi bye yone. Ngira mu amagara. Nahamagaye umugabo kugira ngo mushimire kuba yaragucumbikiye. Ni warere buzi bintu yankore aho ranyirukana nyiruka. Mara mushimira se ko wangize uti. Pfu. Ariko no kugushimira mwihorere twemwe none se bisebe yasigara wawe kuva rya sima misimbi ntabwo umunsi ariko se biki mu misimbi original original mana ahuje ibintu ahuje wawe iwa ahuje wawe mana ahuje sana yoboye byinshi uyu nguyu ni umugore wawe umugore ahari ntago haza kagura mu matako eh njegera nayo rukanye ubushize ntabwo ziyo ibyo mubizi se nyine uribuka ibintu iwawe ejo bundi ibintu byari bihari umugore atanyuke anzerere undi mugore
None se niba byarabaye ni ngombwa ngo wongere kugwata ku mugore wabaye. Uyu ni umugore wanjye mama isimburuje. Ni umugore mukuru. Tugiye no gusengeraga z'ibyo. Mbabisero. Urambabashe. Urambabashe. Ntuzatuyobore utakubwire. Ahubwo ndaje mu kanya ngushimire namubagadi gushibire riragize umugore ariko se mwikicisha ibiyoga urimo uravanga urimo inzoga ritabira ndashyira ibibaho urumva nze mushimire ko mwagire neza sheri mu mutwe n'imyenda yacu cyane se narimerutse kuyizihira ako bise utari tuvugisha ukuri umva igihugu cyacu kigeze ibintu birimo birahinda indege ibiki uracyabikora ubukungu wo kwindi gikorwa ni mwatuye mu mudugudu ni biki bigezaje kajugujugu hareko bute aho na yanjirimo na ni ya papirimo hareko bute urayizo ibyo ni bya bifite mba nkubwire ntabwo nareze kare gutyo bimeze nakubwiye ngo unywe inzoga yanze ntabwo nanywe inzoga uri kunywa inzoga urenzwa amagambo ngawe cyane ubwo ni ukuvuga ngo mwese noneho mwavuze muti reka tufate tubanga bwa tumugira amatiku y'ibigore binini bigarana iyo bwakire vibere nta muyobozi w'umudugudu ugira itiku niba nishubije ibyanjye kuki akunda ngo nari narakibuze icyubahiro cya yese icyubahiro ni ukuza kwiyobozi inzoga ubuse mama muto nahari urahaze aga kubikora n'umwe no ngewe urumva kugira ngo mwereke uyu nguyu uje umufata nk'ari mamisimbi na wakabisimbi mukuru ni hoho ikibasumba nico myiza nakamaza kuvuga bene simbi amake mwasha cyane ugende hariya ndo genda hariya tugenda yani njye cyangwa hariya hariya ujye kuyobora uri umuntu w'umugabo ari kubitekereza kasarikirwe n'ibintu kandi abikubwiye uri umuntu w'umugabo uri inshuti yanjye bisero ntabwo wakoze ibyo bintu uzabaze ntabwo ari gutyo bikorwa aje uzukurishe ndoka aho ndoka koko na ndoka aya ataye ku gaja mama yemo ndirirende ndirirende ko nawe mfite ndirirende ndagutanga ndirirende yesi neza meze neza none se bageze mu cyumba cya simba nahageze ariko hari ibizamini bari bamufashe bahita none se ibisubizo byabonetse byabonetse ok naje verifying turebe ikintu turi buze kumufasha so hagataho rero ndashaka ko tuganiraho gatoya kuko ndabona ibintu bimaze iminsi bitari mumaze kubikina aya makazi mumaze kugakiniramo cyane ubyahire kuri mugenzi wawe yagiye ngo madamu yabyaye none wagira ngo niwe wabyaye ahubwo akazi yaragataye burundu none nawe icyumweru kigashira utari mu kazi uta nanjye narwaje umwana nawe mfite ikibazo nanjye narwaje umwana ariko mura na max cyuzi ubwo byo si ukwitwaza kugira ngo muzajye mwica akazi koko oya ni ukumbabarira habaye icyo kibazo cyo kurwaza umwana ariko umwana se yarwaye umwana yarwaye ikirimi za ndwara zitwa ibirimi z'umwana abana barwara none se ko utamuzanye ngo tumuvure urumva wowe si ukubeshya wamuvurije ese niba utaramuzanye hari ahantu ivuriro riri hafi aho nahisemo kuvuzamo ariko biri kugenda byoroha hari imiti ndi kumuha cyangwa nawe umeze nka ba babyeyi umwana arwara ibirimi bakagenda muri za gakondo iyo ngiyo bakajya kubabaga imihogo oya ntabwo bamukase ni imiti ndi kumuha biriya bintu ntabwo ari byiza si byo ibirimi ni indwara ivurirwa kwa muganga umwana agakira kamera neza kurusha uko wajya kumwangiza bamubaga hariya nta bumenyi ntaki yego biriya bintu rwose sinzi uburyo bizashira mu bantu ngo iyo myumvire igende so gusa ibyo tubivemo ikintu ushaka kukubwira ni kimwe ni nacyo nari nguhamagariye cyane ndagira ngo make sure ko akazi kawe ugakore neza cyangwa se nubona byanze beta wandika ibaruwa
umbire ko byanze usezere ngiye kubyitaho rwose ngiye kugakora bimaze gukabye wisubireho rero sibyo yego murakoze handi se akazi kino wabonye bimeze bite handi bimeze neza ntakibazo ni karibu bite se muto nibona buturwe bimeze neza komeze neza so wamakanya nkaganira n'umurwaza washimbire yego murakoze Kali umutu. Meze neza se. Ego meze neza. Wese meze gute. Sava umurwayi wacu se meze ate. Biraho nta kibazo ndi kubona ngiye afite intege rwose. Anje ubwo mperuka mu kanya kuza kumureba nabonye ari sawa. Nabonye ameze neza. Nabona bitanga icyizere ko ashobora gutanga. Uri pise cyane narango tujye tuganira aya akazi bumva kwita ku barwayi bangana kuriya nawe ubona controllinga hano handitse mu Rwanda si wowe wakampaye ako kantu wakampaye kari keza koko uragashaka se okay ise kari gift ubuzima mura na kaga Maniva zirinda naririra Mureba hirya no hino Usanga nagira kivugira Ese ninde wanuriye intimba Ese ninde nakwizera Hambirwa Mambo yaragiye. Mamba sinzi igihe nzamubonera ako ari ibintu ndi kwibaza ubundi ndasinziriye ese mama ko numvishe uvuga isimbi yaba ari uwo nari mvuye kureba kwa muganga cyangwa ubundi tugeze he nino urumva hari inshuti yanjye yitwa Mugisha Eri nimyerere kumurebera umushuti wari uri kwa muganga w'isi. Shandu bashoje. Yaba ari uwo ngo uri kuvuga? Uvuze? Yaba ari uwo ngo Mugisha ntumye ngo njye kumurebera kwa muganga. Ngo? Mugisha. Iyo wenda byibutse. Rekoreka numva. Ese ko nshobora kuba nasinziriye. Nabaze ngira ngo ndasinziriye kumbe ndikora. Oya nagusinziriye. Mwese mubyeyi. Mama. Yewe. Isimbi ni umwana wawe? Akuri kumbaza nde wewe? Eh? Nari ndeze moto. Ndabona imeze nk'iye. Urimbumbwira? Nani mu nkubaza isimbi ni umwana wawe. Isimbi rya Mugisha, urutare rwa Simbi, Mutoni. Ako nta kibazo n'ubwo yanyukanye. Mupenzi yarantaye, mupenzi ariko ntago yapfuye. Ariko nta kibazo. Nta kibazo. Uvuga ngo Sheri wa Mugisha ni umukobwa wawe. Uri kumbwira? Ngiye mvuye kwa muganga kureba umuntu witwa Isimbi. Nari namutumweho nande na Mugisha. Ariko ibintu mpuye nabyo. Ari kwa mugabo we. Ubundi nkuzihe. Ntako umwana uzi ko nshobora kuba nari nsinziriye. Reka nkubaze. Isimbi umwana wanjye umuzi ute? Nibyo nakubwiraga nuko wenda nabonaga uri kure. Ngewe umuntu witwa Mugisha yamuntumyeho ngo njye kumurira kwa muganga.
Ibyo bigihore ntago chaka no kubyumva. Ahubwo hari ahantu buze. We! Ine cyagiye none se ntago byibuka mu byeye cyangwa bibuka cyabo bijya kungurira imyenda. Hey! Suwe ni se kabogisa? Kiwi ni rwa kabogisa? Yego ni nge. Wakiko ryo niwe nasanganye namukunda. Mama rwose abuka. Yo yo. Tuzo utiru kutaka.